Hari umusore witwaga Leo Vassell. Yari umwe mu bantu bake cyane bari bafite umutungo munini. Yari amaze imyaka myinshi atuye mu mahanga, aho yari yarubakiye izina rikomeye mu bucuruzi no mu ishoramari. Yari afite amazu, imigabane mu bigo bitandukanye n'amafaranga menshi, ku buryo ntacyo yifuzaga ngo akibure. Ariko uko imyaka yagendaga ishira, niko yarushagaho gutekereza igihugu yavukiyemo. Yifuzaga kugira icyo asigira abaturage bacyo, agakora ikintu gifatika cyabafasha mu gihe kirekire. Nyuma yo gutekereza igihe kinini, yafashe icyemezo cyo kubaka ibitaro byigenga bigezweho, bifite inyubako nini zigizwe n'amagorofa atanu, ibikoresho bigezweho n'abakozi benshi b'inzobere. Ariko Leo yari afite umuco udasanzwe. Ntiyakundaga kumenyekana. Ntiyakundaga amafoto, ibiganiro n'abanyamakuru, cyangwa ngo abantu bahore bavuga amazina ye. Niyo mpamvu igihe yari agiye kubaka ibitaro, yahamagaye murumuna witwaga Mayeri Vassell, akamubwira ati: "Ibintu byose bizandikwa mu mazina yanjye kuko ari umutungo wanjye, ariko niwowe uzajya ubiyobora. Uzajya usinya amasezerano yose, ufate ibyemezo byose, kandi abantu bazajya bakubona nk'umuyobozi mukuru. Ntabwo nshaka ko abantu bamenya isura yanjye. Bazamenye gusa ko ndi nyiri ibi bitaro, bamenye ko ari umuntu uba hanze y'igihugu." Mayeri yarabyemeye, maze kuva uwo munsi aba ariwe abantu bose bamenya nk'umuyobozi mukuru w'ibyo bitaro. Hashize amezi make, ibitaro byatangiye gukora neza. Abaganga, abaforomo n'abakozi bose bari bazi Mayeri gusa. Nta n'umwe wari warigeze abona Leo cyangwa ngo amenye uko asa. Mu by'ukuri, bamwe bumvaga ko nyir'ibitaro ari umusaza ugeze mu zabukuru w'i Burayi. Nta muntu n'umwe wakekaga ko ari umusore ukiri muto. Umunsi umwe, Leo yafashe indege aza mu gihugu bucece. Nta muhango wo kumwakira wabayeho, nta munyamakuru wari ubizi, nta n'umukozi wo mu bitaro wari wabimenyeshejwe. Ageze ku kibuga cy'indege, yasanze murumuna we, amushyira mu modoka isanzwe, berekeza mu mujyi. Mbere yo kujya kureba ibitaro, babanje gusangira ndetse baganira amasaha menshi. Meyeri yamubwiye ko ibitaro biri gukora neza kandi ko amafaranga yinjira mu buryo buhagije, ndetse ko arushaho kwiyongera buri kwezi. Bukeye bwaho, Leo yifuje kureba ibintu n'amaso ye. Yambaye imyenda isanzwe, yambara ingofero n'agapfukamunwa nk'umuntu ushaka kwirinda umukungugu cyangwa indwara zisanzwe. Yinjiye mu bitaro nk'umurwayi usanzwe, kandi ahageze nta muntu n'umwe wamumenye. Yegera aho bakirira abarwayi, afata nomero nk'abandi bose, arategereza. Yari afite ikibazo gito gusa cy'umutwe wari umaze iminsi umurya kubera umunaniro w'urugendo rurerure. Ntabwo yari arwaye bikomeye. Yashakaga kwisuzumisha nk'umuntu usanzwe, ariko cyane cyane yashakaga kureba uko abarwayi bakirwa. Yitegerezaga uko abakozi bavugana n'abarwayi, uko babitwaraho, ashaka kureba niba bubaha abantu cyangwa niba babafata nabi. Icyamutangaje ni uko abaganga n'abaforomo bamwakiriye neza. Bamubajije ikibazo cye mu kinyabupfura, baramusuzuma, bamubwira ko nta kibazo gikomeye afite, bamwandikira imiti yoroshye yo kugabanya ububabare no kuruhuka neza. Leo yanyuzwe n'uburyo bamwakiriye. Ariko igihe yari amaze gusohoka mu cyumba cy'umuganga, hari ikindi kintu cyamutangaje kurushaho, ikintu atari yiteze na gato. Yari agiye gukomeza urugendo, ariko mbere y'uko agenda, yumva ijwi ry'umurwayi w'umukecuru mu busitani bwari bwegereye umuryango, abwira umukobwa ukora isuku wari uri kumufasha, amuhereza amazi kandi amutegura aho yicara neza, ati: "Mwana wanjye, unyitaho kandi utananze. Dore naje hano nzanye n'umurwaza, ariko yaragiye. Nari nagize amahirwe kuko nahawe transfert muri ibi bitaro bivura neza, nkaba mvurirwa ku bwishingizi bwa leta. N'ubundi urumva ko ndi umukene, ndakennye, sinzi abona uko nkwishyura. None naje muri ibi bitaro, ngira umugisha wo guhura nawe. Nta kintu nzabona naguhemba. Ubundi kucyo bikora?" Umukobwa yaramwenyuye, aramubwira ati: "Wibitindaho, naguhaye nimero yanjye, nujya ugira ikibazo uzajya umbipa. Icyo wakenera cyose, nubwo nanjye ntafite byinshi, ujye umbwira ngo ufashe." Niba ibitaro byigenga byemera gufasha abantu bavuye mu bitaro bya leta, bikabavurira ku bwishingizi, kuki ari njye wagutangaza ngo ndi kukwitaho ntakuzi, nabo bakwitaho batakuzi? Gufasha umuntu ntabwo biba bisaba ko umumenya, kandi ntabwo nkeneye kugufasha kugira ngo uzampembe. Numva nkwiriye kubikora gusa." Umukecuru ati: "Ariko abakora isuku ni benshi, hari abaganga n'abandi barwaza baba barwaje abantu hano. Muri make, hari abantu benshi bakora hano banyuraho bakambona, ariko ahari niwo mbona koko." Umukobwa ntiyagize icyo yongeraho, ahubwo yamusabye ko nagira ikibazo yaza kumuhamagara, ibindi bakaza kubivugana asoje akazi. Akimanuka avuye mu busitani aje ku ibaraza, Leo wari uhagaze inyuma gato yumva buri jambo yagize amatsiko yo kuvugisha uwo mukobwa, ariko akabikora nk'uri kwiyenza. Yaramwegera, aramubwira ati: "Yewe, hari icyo nshaka kubasaba." Umukobwa amureba ati: "Yego, mwambwira." Leo ati: "Wansabye kunywa amazi, ariko nta mbaraga mfite zo kujya kuyishakira." Umukobwa yahise areba aho yari agiye, aramubwira ati: "Sinzi niba bataranyirukana, kuko hari utwo nari ngiye gukora." Leo ntiyagize icyo avuga. Umukobwa yahise ahindukira, ahamagara mugenzi we ari hafi, ati: "Wamfashaga tugakora kariya kantu nari ngiye gukora? Ni ugufasha muganga rupfa gusunika igitanda, hari umurwayi ashaka kwimura. Njye ngiye gushakira umurwayi amazi, wabyemera?" Mugenzi we arabyemeye, umukobwa ajya kuyashaka atabanje no kubaza Leo amafaranga. Umukobwa amaze guha Leo amazi, ntiyongeye kumwitaho cyane kuko yari afite akazi kenshi ko gukora. Yaramubwiye ati: "Ngaho munywa amazi, njye nkomeze akazi. Niba hari ikindi kibazo mufite, muraza kumbwira." Leo ati: "Wagiye ntaguhaye amafaranga yo kuyagura?" Nawe ati: "Oh, yampe noneho." Leo yamuhaye 1000, umukobwa amugarura 500. Ati: "Ntiyaguze 500 gusa, reka ngende kandi murakoze." Leo ati: "Ariko wari kuyagumana kuko nari ngutumye." Umukobwa ati: "Oya, ayo mafaranga yagumane." Yahise asubira mu kazi ke. Leo ntihutiye kugenda, yagumye amureba, atangira kumutekerezaho, kuko yarabonye ko uko yitwara ku barwayi batandukanye, uko abavugisha mu kinyabupfura n'uko yabafashaga atabanje kureba niba hari icyo baramuha, byari bitandukanye n'uko ku bandi byari bimeze. Hashize akanya, Leo yarongeye amwegera bwa kabiri, aramubwira ati: "Ndagushimira cyane ku bw'amazi wampaye, wanyandikira nimero yawe nkazajya nkuvugisha?" Umukobwa yahise amureba mu maso, nubwo Leo yari yambaye agapfukamunwa, aceceka akanya gato, maze aramubwira ati: "Oya, nta mpamvu yo kuguha nimero." Leo amwenyura ati: "Kubera iki?" Umukobwa ati: "Sinzi uwo uri we, kandi abasore benshi baba bafite ikindi bashaka kitari nimero gusa." Leo ntiyamuhatiye kuyimuha, ahubwo aramubwira ati: "Nta kibazo, ndabyumva, basi mbwira izina ryawe." Umukobwa ati: "Nitwa Meloni." Yaramushimiye aragenda, ariko uko yasohokaga mu bitaro niko yarushaga kumutekerezaho. Ntiyari amaze kubona umukobwa mwiza gusa, ahubwo yarabonye umuntu wari waramenyera ubuzima bugoye, nyamara agakomeza gufasha abandi. Leo yahise afata icyemezo cyo kubanza kumenya uwo mukobwa neza kandi agakomeza guhisha umutungo we. Yaravuze ati: "Uyu mukobwa koko niba ari umuntu mwiza nk'uko nabibonye uyu munsi, nzaba inshuti nawe kandi nzamugororera ku munsi nzigaragarizaho." Amaze gusohoka mu bitaro nta muntu umenya uwo ari we, Leo wari waje wigize nk'umuntu usanzwe ku gasupuresi ke ka make, agapantaro gaciriritse n'umupira usanzwe, yagiye aho murumuna we Mayeri yari atuye kugira ngo baganire ku cyemezo yari amaze gufata cyo kubanza kumenya neza uwo mukiri na Meloni. Ageze kuri Mayeri akabimubwira, Mayeri yaramubwiye ati: "Wamaze gukunda umukobwa w'umukirina, sibyo?" Leo aseka ati: "Ntabwo nzi niba ari urukundo, ariko hari ikintu namubonyeho ntigeze mbona ku bandi bantu. Yita ku bantu atazi kandi akabikora nta muntu ubimuhatiye. Ndifuza kumumenya neza cyane ubwo nabonye anafite isura nziza, ariko sinshaka ko amenya uwo ndi we." Mayeri ati: "Humura, ntiyabimenya kuko n'abaganga babwiye amazina atari ayawe. Ahubwo wabigenje ute ngo wivuge amazina atari ayawe, bakuvure uterekanye n'ibyangombwa?" Nawe ati: "Si ibitaro byigenga se? Njye namubwiye ko mperutse guta ibyangombwa kandi mubwira ko nitwa Jazz, byari bihagije ngo amvure. Umuganga ni n'umwana mwiza, yambwiye ati: 'Humura Jazz, ndagufasha uko bishoboka.'" Mayeri aseka ati: "Jazz iranakubereye rero. None se uriya mukobwa we yigeze akubaza izina?" Nawe ati: "Oya, ntabwo yarimbajije. Iyo yarimbaza nabwo nari kumubwira Jazz. Yabonye nshaka kumwegera cyane arahinduka, ubanza atizera abasore." Mayeri ati: "Ntubwo ndi kuvuga uko, simuzi neza uwo mukobwa witwa Meloni, kuko njye naherutse ntanga akazi nkabinjizamo, ariko simba mbazi, sinamenya abakirina bose. Ariko se ubundi urashaka gukora iki?" Leo ati: "Nshaka kunyemerera nkaza nk'umuntu usanzwe nje kugusaba akazi ko gukora isuku. Nshaka kunyerekana imbere y'abakozi bose nk'umukozi mushya, nkajya nkora amasaha nabo bamara mu kazi, nkajya nambara imyenda y'akazi, nkajya nsangira nabo, kandi ntihazagire umuntu umenya ko ndi mukuru wawe cyangwa se ko ndi nyir'ibitaro." Mayeri yaraturitse araseka ati: "Ushaka kuba umukiriya mu bitaro byawe?" Leo ati: "Nibyo, ariko nzaba ndi no kubagenzura bose. Abakozi wahaye akazi nzabamenya mu buryo bwuzuye, ku buryo bizarangira mbonye umukunzi, nkanabona uko buri wese akorana umwete. Ndashaka ko uriya mukobwa nawe ari we dukundana azabanza kumenya umutima wanjye mbere yo kumenya ibyo ntunze." Mayeri yacecetse akanya gato yumiwe, ageze aramubwira ati: "Ariko ndakuburiye, ushobora kuzicuza. Hari abakozi bazakugaya, bagufate nabi, bagusuzugure, ku buryo uzatekereza kuzihorera umaze kwiyerekana. Ese ubundi uzajya utaha he? Uzakomeza kuba muri iyi nyubako ihenze kandi uri umukirina?" Nawe ati: "Oya, ndashaka akazu gaciriritse nkabemo, ariko uzajya umba hafi mu ibanga nyine, ni akazu k'icyitiriro gusa." Mayeri ati: "None se urumva nzakwinjiza mu kazi gute?" Leo ati: "Ntabwo bigoye, nta kintu kidasanzwe. Nzaza nambaye imyenda isanzwe ku munsi nawe uzaba wagiye mu bitaro nyine, nze ndi kubaza niba ntabona akazi. Noneho uzanyuraho ndi wumve ko nshaka akazi, mpite mvuga ni boss wampaye akazi. Uzambaza akazi nshaka ko ariko, hanyuma ukampe nkurikiza amategeko nyine. Nzaba nitwa Jazz. Abakozi bose bazumva ko ndi umuntu mushya ushaka akazi, ku buryo na Meloni azambona nkamubwira ko naje bwa mbere nje kwivuza nyine, agahita anyibuka, agahita amenya ko noneho nje gusaba akazi." Ku munsi wa kane uhereye uwo munsi, Leo yabyutse kare, yambara ipantaro yoroheje, ishati isanzwe n'inkweto zisanzwe, ajya ku bitaro aho Mayeri yari amaze kugera kare. Agezeyo ntiyigeze yinjira mu biro bya Mayeri, ahubwo yagiye abakozi bashakira akazi, maze ategereza Mayeri kugeza asohotse. Leo yahise amwigira nk'umuntu utamuzi, aramubwira ati: "Boss, numvise ko hari akazi ko gukora isuku hano. Nshaka akazi niba hari umwanya uhari." Mayeri nawe yakomeje gukina uwo mukino neza, aramubwira ati: "Ndabona ukesha, uko mbona usa nk'umuntu wari ubayeho neza, kuki uje gusaba aka kazi?" Nawe ati: "Nari nsanzwe ndi umunyeshuri, rero nta mirimo abanyeshuri tugira, niyo mpamvu nyine tuba dusa neza. Ariko nyine akazi karabuze, rero aho kwicwa n'inzara nahisemo kuza gusaba akazi." Mayeri ati: "Ni byiza ubwo wanize. Wigeze ukora aka kazi se ubundi?" Leo ati: "Naragakoze kandi nshobora gukora amasaha yose musaba." Mayira ati: "Witeguye gukora amasaha 12, ugakurikiza amabwiriza yose?" Leo ati: "Yego." Mayeri yahamagaye umukozi wari ushinzwe abakozi, aramubwira ati: "Mwandike uyu musore aho akazi ko gukora isuku, ndamwinjije, ntaribi nimwongere mu bakozi banyu, azajya akorana n'abandi bakirina." Nta muntu wigeze akeka ikintu na kimwe. Bamwe mu bakozi baramurebaga, umwe ati: "Ni umukozi mushya," undi ati: "Ni we nyine." Ku munsi wa mbere, Leo wari umaze guhinduka Jazz yahawe imyenda y'akazi n'ibikoresho by'isuku, maze atangira gukora nk'abandi bakozi b'abakirinazi. Ariko nubwo yari afite ubushobozi bwo kuyobora ibigo no gufata ibyemezo bikomeye, gukora isuku y'inyubako nini y'ibitaro byamugoye kurusha uko yari abyiteze. Indobo yari iremereye, akabona amagorofa ari menshi, gukoropa ahantu hanini no guhanagura hasi amasaha menshi, akumva bizamunaniza. Nubwo izo nyubako zari ize, kubona ukuntu ari kujya zikoramo isuku yabonaga noneho bitandukanye. Abakozi bamwe baje kumuserereza. Umwe w'umusore aratangira ati: "Niko se sha, ibi ni byo wakoraga mbere?" Jazz ati: "Ntabwo nari mbimenyereye cyane, ariko nzabyiga." Undi aseka ati: "Wiga iki, uko mbona uzamara icyumweru kimwe ugahunga?" Undi wari uhagaze hafi yabo yaramubwiye ati: "Ubu se ko wize amashuri ukaba uje gukora isuku, ubwo wari warize iki? Amashuri yawe uriya ntapfuye ubusa." Jazz yaracecetse kuko atashakaga gutangira kubwira abantu uwo ari we. Ariko nyuma y'akanya gato, umwe muri bo aramwegera, aramubwira ati: "Wize y'ubusa, none uje mu kazi k'abantu baciriritse. Abantu bamwe bariga bakibwira ko bazahita baba abakire, bagasuzugura abantu nkatwe, none uje gukorana natwe sha. Nyamara akazi ni akazi, gusa wakabaye ugenda tugasigara mu kazi kacu twenyine, kuko waje kukaducura. Genda nyine aho abize bari, aka kazi ni ak'abantu batize." Jazz yumvise amagambo yabo, arihangana, abasigaho, yigera mu kazi. Uwo munsi yagiye aho gukorera bari bamweretse, akazi karamugora ariko arihangana. Kuri ayo manywa yagerageje gusunika igitanda kimwe kugira ngo ahanagure munsi yacyo, gufunga feri kumwe biba bifite amapine biramunanira, yakoraho kikagenda, ibikoresho yari afite bigwa hasi. Abandi baramusetse, umwe ati: "Uyu musore azatuma twirukanwa mu kazi." Jazz yari ari hafi kurakara, ariko ahita yibuka impamvu yari yaje muri ibyo bitaro, araceceka. Meron wari uri hakurya yarabibonye, ahita aza yiruka, arabegera. Yaramubonye ati: "Yewe, niwe mukozi mushya wahaye akazi, ndabibona." Jazz ati: "Yego." Meron ati: "Ko numva ijwi ndize se?" Nawe ati: "Ni njye wa murwayi wigeze kugusaba kumuzanira amazi naje kwivuza umutwe. Nari mpagaze hariya uraza nyine, ni njyewe, ntabwo uri kunyibuka?" Meron ati: "Kumbe nakubonye wambaye agapfukamunwa, wambaye umupira, urumva sinahita nkumenya kuko wabivanyemo. None se kuki waje muri aka kazi?" Jazz ati: "Ngo kuki naje mu kazi? None se niyo handi uri kumva nakabaye ndi? Ariko ibyo si ngombwa, wenda uzabisobanukirwa." Meron ati: "Mbonye bari kuguseka bakwihaye. Ubundi rero izi feri zo ku gitanda nyine, kugira ngo ugifate amapine adakomeza kugenda, ukandagira kuri aka kuma kari hejuru ku ipine. Noneho iyo ubikoze uba ufashe feri. Iyo ushaka kukirekura ngo ugisunike, urakazamura." Jazz ati: "Nibura utandukanye n'abandi bari bambaye urw'amenyo nta no kumfasha." Meron ati: "Ku munsi wa mbere buri wese biramugora." Jazz ati: "Ariko abandi barimo kunseka." Meron ati: "Bareke, nta muntu uvuka azi gukora aka kazi, twese turabyiga." Yahise amwereka uko ibintu bikorwa, amubwira ko uwo munsi aramufasha. Jazz yarisanzuye, aramubaza ati: "Wowe se wabimenye ute? Watangiye aka kazi ryari?" Meron amwenyura yarabimubwiye, arenzaho ati: "Nanjye byantwaye igihe, kandi nubwo nize amashuri, ubuzima bwansabye gutangira aho nshoboye." Jazz ati: "Wize amashuri angahe?" Meron aseka ati: "Nize kugeza mu wa gatandatu w'amashuri yisumbuye, ariko kaminuza sinayigiyemo. Nagerageje gushaka akazi kenshi ariko sinakabona. Naje hano gukora isuku, nubwo atari byo nari narateganyije." Jazz ati: "Nanjye nize kaminuza." Meron ati: "Kaminuza?" Jazz ati: "Yego, nize icyiciro cya mbere cya kaminuza, mbona AE, ngera no mu cya kabiri nshaka A0, ariko nyuma amashuri yanjye ahagarara narangije neza kubera ubuzima. Maze igihe nshaka akazi ariko ntako ndabona. Rero aho gukomeza kwicwa n'inzara no gukomeza kuba umusongarere, nahisemo kuza gusaba aka kazi ko gukora isuku." Meron ati: "Ibyo ntacyo bitwaye, icy'ingenzi ni ukugira icyo ukora kandi ukagikora neza." Uwo munsi, uko amasaha agenda agashira, Meron yakomeje kumwereka uko akazi gakorwa, maze buhoro buhoro Jazz atangira kumenyera. Ku mugoroba, amaze gusubira aho yabaga, yicaye wenyine araseka, aribwira ati: "Ntabwo nari nzi ko gukora isuku umunsi wose bishobora kunaniza gutya." Ariko icyamushimishije kurusha akazi ubwako ni uko Meron yari yamufashije atamufashe nk'umuntu wo hasi. Mu minsi yakurikiyeho, Jazz na Meron batangiye kujya bahura kenshi mu kazi, bakaganira mu gihe bari mu kiruhuko, rimwe bakaganira ku buzima bwabo, ku kazi no ku nzozi bari bafite. Meron yamubonaga nk'umusore w'umukene nk'abandi, ntamubone nk'umuntu wihariye, uretse ko amukundiraga ko yari afite isuku. Yari umusore wiyitaho, wakeye, azi kwiyogoshesha. Kuri we, Jazz yari umukozi mushya bari basangiye akazi. Jazz nawe yakomezaga kumubaza utuntu duto duto kugira ngo amumenye neza, ariko we ntiyigera amubwira ko ibitaro bakoreramo ari ibye. Umunsi umwe Meron yaramubwiye ati: "Hari ukuntu ukora ibintu bitandukanye n'abandi." Jazz ati: "Bitandukanye bite?" Meron ati: "Ntabwo ukunda gutongana, kandi niyo umuntu agututse uraceceka. Hari igihe mbona umeze nk'umuntu wamenyereye ibintu byinshi kurusha uko ubyerekana." Jazz aseka ati: "Wenda ubuzima bwanjye bwanyigishije kwihangana. Uhabimenya ute?" Meron ati: "Nanjye niko bimeze." Ubucuti bwabo bwagiye burushaho gukomera, kugeza ubwo Meron yatangiye kubona ko Jazz atakiri umukozi mushya gusa, ahubwo ko ari umuntu ushobora kuganira nawe nta bwoba. Umunsi umwe nyuma y'akazi baratahanye, bagenda baganira. Meron aramubwira ati: "Jazz, sinzi impamvu, ariko iyo tuvugana numva nishimye." Jazz ati: "Nanjye ni uko." Meron ati: "Igihe unsaba nimero narayikwimye, kuko nyine usanga abakobwa dusabwa nimero na buri wese. Rero wayitanga ugasanga uri guhamagarwa n'abasore benshi, ukagorwa n'uko uzajya witaba abo basore bose warazihaye, kandi abenshi baba bafite gahunda zo kugutereta. Ubu noneho nijye ugiye kuyikwisabira, wampa nimero yawe." Jazz aseka ati: "Nari naratinye kongera kuyigusaba." Meron ati: "Niba ushaka ko dukomeza kujya tuvugana niyo twaba tutari ku kazi, wajya umpamagara nyine. Wowe reka tuyihane, duhane amanimero, tujye duhamagarana." Jazz aseka ati: "Wari warayinyimye sha, none niwe yinyisabiye." Meron nawe aseka ati: "Ubu nkuzi kurusha uko nari nkuzi icyo gihe. Ubu ntari bitwahana nimero." Kuva uwo munsi batangiye kujya bavugana kuri telefoni nyuma y'akazi, bakabwirana inkuru z'ubuzima bwabo, bagaseka, rimwe bakaganira kugeza nijoro. Ariko nyine umusore yabaga amubeshya, amubwira ibintu bitabaho. Urukundo ntirwari rwagatangiye kuvugwa hagati yabo. Icyari hagati yabo cyari ubucuti bwiza bwari butangiye gukura buhoro buhoro. Umunsi umwe Meron yafashe umwanzuro wo kujya gusura Jazz aho yabaga, kuko bari bamaze igihe bagirana ubucuti bukomeye, kandi yaramaze kumumenyera nk'umuntu w'inyangamugayo, utuje kandi udakunda kwiyemera. Agezeyo yasanze koko Jazz aba mu nzu iciriritse cyane, itari nini kandi idafite ibikoresho byinshi, ariko isuku ihari kandi ibintu byose biri ku murongo. Meron yitegereje aho yabaga, aramubwira ati: "None se Jazz, koko aha niho uba?" Jazz aseka ati: "Niho mba, siho nakuzanye se? Nta byinshi bihari, ariko ndahashima kuko ariho nshoboye. None se ubundi nifuza kuba arenze ahangaha, nshoboye kuhishyura?" Meron ati: "Nari nzi kuba mu nzu iciriritse nibyo, ariko iyi ngiyi irakabije. Gusa hari inama nshaka kukugira: uzashaka umuntu mwabana, kuko niba uhembwa amafaranga 40,000 ku kwezi, ugakomeza kuba wenyine kandi ugakodesha inzu y'20,000, amafaranga menshi azajya ashirira mu bukode no mu kurya gusa, ujye usigara udafite icyo usagura." Jazz yaramurebye araceceka. Meron arakomeza ati: "Njyewe ubwanjye ntabwo mba njyenyine. Buriya hari abakobwa babiri tubana, uretse ko nyine atari abakirina. Iyo umushahara uje dutanga amafaranga make make, tukishyura ubukode, tugateranya amafaranga yo kugura ibiryo, twateka tugasangira, kandi nta kibazo tugirana. Ubu turi batatu mu nzu y'amafaranga 35,000, buri wese atanga umugabane we. Urumva umuntu atanga nka 12,000, noneho ugasagura 28. No kurya ntabwo twarenza nka 18,000, nkagira ikimina ntangamo 10,000 ku kwezi. Urumva se mu mafaranga nabona uko nzigama? Iyo umuntu arwaye cyangwa agize ikibazo, abandi baramufasha, nibwo ubuzima bworoha. Nawe ushobora gushaka inshuti mwabana, mukagabana ubukode, ugatangira kwizigamira." Jazz amwenyura ati: "Nzabitekerezaho, ariko buriya hari impamvu imwe ituma nkunda kuba njyenyine. Hari utuntu nkora kuri laptop yanjye. Iyo mvuye ku kazi hari ibyo nkoraho, ngafasha abantu kuzuza udufomu runaka, nkabona amafaranga make yunganira umushahara wanjye, kandi mba nifuza ahantu hatuje aho nicara nkabikora nta muntu umbangamiye." Meron ati: "Ah, aho ni sawa. Nari ngize impungenge ko amafaranga yose uhembwa ahita ajya mu bukode n'ibiryo, ugasigara ntacyo usigaranye. Nyine no kugura agapantaro byajya bikugora. Niba hari utundi tuntu ukora rero tukagufasha, komeza udukore, ariko ujye unamenya kwizigamira. Buriya kuzigama nicyo kintu cya mbere, nubwo wazigama make." Jazz yaramushimiye ati: "Urakoze cyane. Ubu numvise ko uri mu bantu banyifuriza gutera imbere." Meron ati: "Nibyo, nta muntu ukwiriye kwishimira kubona undi muntu agenda asubira inyuma." Ibyo byashimishije Jazz, bimuguma ku mutima, kandi uko yagendaga arushaho kumenya Meron niko yabonaga ko atari umukobwa mwiza gusa, ahubwo ko yari afite umutima mwiza, ubwenge n'ubushishozi. Yabonaga ko nubwo ubuzima bwari bwaramugoye, atakoreshaga isura ye ngo wenda ashakishe amafaranga mu basore, cyangwa se ngo yumve ko umuntu ufite ibintu bike aba adakwiriye kubaho neza. Meron nawe uko yamurebaga niko yarushagaho kumva ko Jazz atandukanye n'abandi basore yigeze guhura nabo. Ntiyamubwiraga amagambo menshi yo kumushimisha, ntiyamuhatiraga ikintu icyo ari cyo cyose, kandi iyo yabonaga ko afite ikibazo yamugeragaho mu buryo bworoshye. Nyuma y'uwo munsi Jazz yatangiye gutekereza cyane kuri Meron, maze bimworohera kwemera ko icyo yari yarise ubucuti cyari kimaze guhinduka urukundo. Ariko yari azi ko atagomba kumwihutisha, kuko yari yaramenye ko Meron atari umukobwa ushaka gukundana agamije kwishimisha gusa. Yashakaga kubaka ubuzima bwe, kandi Jazz nawe yari yarafashe umwanzuro wo kutamubwira ukuri ku mutungo we kugeza igihe azaba azi neza ko urukundo rwabo rushingiye ku muntu, atari ku mafaranga. Hashize iminsi mike bari kumwe nyuma y'akazi, bicaye ahantu hatuje hafi y'ibitaro. Jazz yaramurebye maze aramubwira ati: "Meron, hari ikintu maze iminsi ntekerezaho." Ariko sindi niba ntakivuga. Meron amureba ati: "Uvuga nta kibazo, kimbwire." Jazz ati: "Kuva twamenyana nabonye ko uri umuntu utandukanye n'abandi. Nabanje kugusaba nimero urayinyima, ndabyumva, nyuma uza kuyimpa ubwawe. Twatangiye kuganira, ndushaho kukumenya, none ubu numva ntakikubona nk'inshuti isanzwe. Ndagukunda, Meron." Meron yahise aceceka, areba hasi, ntiyahita amusubiza. Jazz ntiyamuhatiye kuvuga, yaramuretse aratekereza. Nyuma y'akanya Meron amureba mu maso yaramubwiye ati: "Jazz, ibyo umbwiye ni ibintu bikomeye. Ntabwo nshaka kugusubiza nihuse ngo nyuma nzicuze, ariko hari ikintu nshaka kubanza kumenya. Niba tugiye gukundana koko, sinshaka ko tuba abantu babiri bamara igihe bakundana bishimisha gusa, bakajya mu bintu bitagira aho bibaganisha. Ubuzima turabuzi, ntitwigire abana, ntitwigire injiji. Twese turakuze, twese turakeneye kandi dufite ibyo dushaka kugeraho. Nshaka umuntu twubakana, umuntu tuzajya dufashanya nyine, tukazagera ku munsi tugira urugo rwacu, aho kuba abakundana bashaka gutemberana no kwishimisha biri aho gusa." Jazz yagize ibyishimo maze aramubwira ati: "Ibyo nibyo nanjye nshaka. Sinshaka ko dukundana ngo njye nkubona nk'umuntu wo kumarana nawe igihe gusa, ncuma iminsi nyine biri aho. Nshaka ko twubakana." Meron yaramwenyera aramubwira ati: "None rero niba koko ibyo uvuga ubivanye ku mutima, reka dutangire buhoro buhoro twubake ubucuti bwacu bube urukundo, ariko twirinde ibigare n'ibintu byadusubiza inyuma. Ntacyo dufite cyo gutakaza." Jazz ati: "Ndabyemeye." Kuva uwo munsi Jazz na Meron batangiye gukundana, ariko urukundo rwabo rwabaye urukundo rutuje, rushingiye ku kubahana, ku kuganira no ku gufashanya, kandi bagatekereza ku hazaza habo. Jazz yakomeje kubika ibanga rikomeye mu mutima we, kuko Meron yari ataramenya ko uwo musore bakoranaga isuku mu bitaro, wabaga mu nzu iciriritse kandi agahembwa nk'abandi bakozi, ari Leo Vaseri, nyiri ibyo bitaro byose, umuntu wari ufite umutungo mwinshi cyane. Ariko rero warafashe umwanzuro wo kubanza kureba niba umukobwa akunda Jazz mbere y'uko amenya ko Jazz ari we Leo. Amezi 2 yari amaze gushira Jazz ari muri ibyo bitaro nk'umukozi usanzwe, ariko mu by'ukuri buri munsi yakoraga ibintu bibiri icyarimwe. Yakoraga isuku nk'abandi, ariko akanitegereza uko abaganga, abaforomo n'abandi bakozi bakiraga abarwayi, uko babavugisha n'uko babitwaraho, kuko yashakaga kumenya niba ibitaro bye biri gukora uko yabishakaga. Iyo akazi kabaga karangiye yanyuraga mu kazu ke, ariko ntatinde, ahubwo yitwikiraga ijoro akajya kwa Mayeri mu ibanga, bakicara bakaganira ku byo yabonye uwo munsi. Mayeri yaramubazaga ati: "Boss, uyu munsi abakozi bawe bagukoreye iki noneho?" Jazz aseka ati: "Nta muntu uramenya ko ndi boss." Kuri uwo munsi rero nijoro Jazz yagiye kwa Mayeri nk'uko bari basanzwe baganira mu ibanga, maze akimara kwicara aramubwira ati: "Meron yemeye ko dukundana." Mayeri yahise amureba araseka ati: "Noneho umusore w'umukire wahindutse umukire ubu yabonye umukunzi." Jazz nawe aseka ati: "Yego, ariko ikintu kinshimisha kurusha ibindi ni uko atazi uwo ndi we. Ntabwo azi ko mfite amazu, nta by'amafaranga, nta n'ibitaro azi ko mfite. Azi uriya Jazz gusa nyine, umukozi ukora isuku uva mu kazu gatoya. Kandi igishimishije ni uko azi ko andusha amafaranga, azi ko andusha ubukire, kuko mba mu kazu gatoya ugereranyije n'akabamo." Mayeri ati: "None se uzamwibwira ryari?" Jazz amureba ati: "Ntabwo mbizi, ariko ubu nizeye ko ibyo ndimo ari byiza, kuko amaze kunkunda atazi na kimwe mu byo ntunze." Mayeri amwenyura ati: "Noneho rero utangire witonde, kuko uko urukundo ruzagenda rukura niko umunsi uteganya kuzamubwiriraho ko ruzagenda uwo kwitondera." Jazz ati: "Ibyo ndabizi neza. Nzi ko nibimubwira nyine bizagorana, kandi uko nkomeza kubitinza niko bizansaba gukoresha izindi mbaraga nyine kugira ngo abisobanukirwe. Ariko icya mbere ni uko nishimye." Mu minsi yakurikiyeho bamwe mu bakiriya batangiye kumugirira inzika, kuko babonaga ko Meron yamukundaga kandi abandi basore yari yarabanze. Umwe muri bo yaramubwiraga ati: "Sha Jazz, ibyo wakoze ntibisanzwe. Wamuhaye ubuhe burozi ngo agukunde, twe ko twamusabye nimero akayitwima? None wowe yanaguhaye urukundo, ntabwo byumvikana." Undi ati: "Jazz, uwo Meron ni uwawe, ariko uzatubwire ibanga." Jazz aseka ati: "Nta banga mfite, buriya mushobora kuba mwaramuterese nabi." Abandi barushijeho kumurakarira. Umwe ati: "Tumutereta nabi se uturusha gutereta? Umuntu waje ejo, ubu umukobwa twese twifuzaga niwe uganira nawe koko, niwe wamwigaruriye." Jazz yarazi neza ko abasore bamubona nk'umusore w'umukene uri aho ngaho, nyamara mu gihe bo bataga mu tuzu twabo duciriritse bakodeshaga, we yari afite amazu menshi, imodoka n'amafaranga menshi. Gusa yari yaremeye kuba mu buzima buciriritse kugira ngo ubuzima bwe buse n'ubwabo. Ndetse muri ako kazu yari afite matera ntoya n'ibintu bike cyane, ariko ntiyakundaga kuharara nijoro. Akenshi iyo akazi kabaga karangiye yajyaga kwa Mayeri bakaganira, agasangira nawe, rimwe na rimwe akaharara, ariko mu gitondo kare cyane agasubira muri ka kazu kugira ngo nyine abantu babone ko ahaba, bamufate nk'umukozi usanzwe. Mu by'ukuri ako kazu kari ako kwitirira ko ari haba, kuko hari ubwo yamaraga icyumweru ataharara n'umunsi n'umwe. Mayeri yajyaga amureba akamubwira ati: "Wowe ntabwo uri gukundana gusa, uri gukora ubushakashatsi." Jazz ati: "Ndi gukora ibyo byombi." Bukeye bwaho, abakozi bane bakoraga isuku bahuye mu ibanga, bafata umwanzuro wo kurega Jazz. Ntibashatse kubwira umukozi wari ubashinzwe, ahubwo bumvaga ko nibagera kuri Mayeri ubwe, ikibazo cyabo kirahita gikemuka. Mayeri aje ku bitaro, abo basore bahise bamusanganira. Umwe muri bo aravuga ati: "Boss, dufite ikibazo gikomeye." Mayeri abareba ati: "Ni ikihe kibazo?" Undi ati: "Ikibazo ni Jazz." Umusore wundi yongeyeho ati: "Uwo musore ntabwo akora neza, amakosa yamaze kuba menshi." Batangiye kuvuga, umwe yarangiza undi akamwunganira, bavuga ko adashoboye akazi, ko atinda kurangiza inshingano ze, ko hari igihe abaganga baba bakeneye ko abasunikira ibitanda bakamubura, kandi ko umwanya munini awumarana na Meloni. Umwe yarengejeho ati: "Hari igihe tubashaka tukabasanga bari kuganira bonyine. Hari n'ubwo twabasanze bumanye, bafunze inguni, baratuvunisha, kandi abandi bakozi nitwe dusigara dukora akazi kabo." Mayeri yakomeje kubatega amatwi atuje, ariko mu mutima yari ari hafi guseka. Amaherezo yarababwiye ati: "Nabyumvise, nimugende, ndabikurikirana." Nyuma y'amasaha make yahamagaye Jazz na Meloni. Mu maso ye hari huzuye uburakari. Yabwiye Jazz ati: "Nakira ibirego byinshi bikureba. Bavuga ko udashoboye akazi kandi ko urimo kugomesha abandi. Ndabona bidashoboka ko ukomeza gukora hano." Meloni yahise ashya ubwoba ati: "Boss, mumbabarire. Niba hari ikibazo gihari munyirukane, ninjye ugomba kubibazwa, ninjye wamugomesheje, ariko mureke akomeze akazi." Mayeri yahise amureba ati: "Niba ushaka ko nirukana umwe muri mwe, birumvikana nirukana Jazz. Ubundi niyo waje nyuma, kandi banambwiye ko atari n'umukozi ushoboye, ndetse n'ushinzwe abakozi yanze kumwirukana kuko ari njye wamuhaye akazi. Ubundi yitwaza ko yize. Warize ze? Kano kazi ni akaso, gira utahe." Meloni yaringinze Jazz ahita yigendera. Aramubwira ati: "Wivane mu kazi, nta kindi kintu ndongera kuvuga." Jazz yagerageje kumwinginga, ariko Mayeri aramwihorera. Meloni nawe yarongeye aringinga, ariko Mayeri ahita yigendera. Jazz yari azi ko byose ari umukino we na Mayeri, gusa Meloni we ntiyari abizi, yari afite agahinda kenshi. Mayeri akihava, Meloni yahise ahobera Jazz, amubwira arira ati: "Umbabarire, ndumva ari gitumye wirukanwa." Abandi bakozi bo bumvaga bafite ibyishimo kuko bumvaga ko bamutsinze. Bifuzaga gusigarana Meloni, wenda abandi bakagerageza kumutereta. Uwo mugoroba Meloni yahamagaye Jazz kuri telefone, aramubaza ati: "Uri hehe?" Jazz yamubwiye aho ari, barahura. Bamaranye igihe kinini baganira. Meloni aramubwira ati: "Ntiwihebe, tuzashaka akandi kazi, nzagufasha uko nshoboye." Ibyo yavuze byamukoze ku mutima, ariko ntiyashoboraga kumubwiza ukuri. Hashize ukwezi kose Jazz akomeza kubwira Meloni ko atarabona akazi. Yageze aramubwira ati: "Hari akazi nabonye ko gufasha abafundi kubaka amazu mu cyaro. Ngiye mu kiyede, ndumva ariko ngiye gukora." Meloni ati: "Nzaza kugusezeraho n'ubu uri bugende." Kuko yagiye kumusezeraho, Jazz amubwira ko umufundi bazajya bakorana azamwitaho, akamufasha kubona ibikoresho. Mu gihe yibwiraga ko yagiye, Meloni yakomeje kumuhamagara, kumukomeza no kumubwira ko ibihe bibi bitazaramba. Meloni we yibwiraga ko Jazz ari mu cyaro, nyamara Jazz yari yarimukiye kwa Mayeri, ariho aba buri munsi. Yabaga aho ngaho atanasohoka cyane, ategereje umunsi azabwirira Meloni ukuri. Umunsi umwe Jazz na Mayeri baricaye barasangira. Mayeri aramubwira ati: "Narumiwe pe, uyu mukobwa aragukunda rwose. Hashize ukwezi udafite akazi, akomeza kukwitaho. Yarahembwe akohereza 10,000 ngo ubashe kwishyura inzu, nawe urayafata. Wari umaze iminsi 15 nkwirukanye, none azi ko uri mu kiyede, nabwo akomeje kuguhamagara. Ejo bundi wamubeshye ko wahembwa ya mbere mu kiyede, umuhaye amafaranga yaguhaye arayanga, arakubwira ngo banza wiyiteho. Mbega ukuntu agukunda!" Jazz amwenyura ati: "Nicyo nashakaga kumenya." Mayeri aseka ati: "Nanjye noneho ndashaka umugore, ariko nshaka uzankunda nka Meloni." Jazz ati: "Nawe uzabanza ube umukirina." Mayeri yaraturitse araseka ati: "Wowe warampenze, wampenze ubwenge wabitangiye mbere. Ubu ndumva nanjye ngomba gushaka akazu gato nkakabamo, nkajya gukora isuku ahantu runaka, nkareba niba ari umukobwa wankunda kuriya." Bamaze gusangira, Mayeri yarebye Lewo aramubwira ati: "Ariko rero ntekereza ko igihe kigeze, ubu umukino wararangiye, ugomba kwiyereka abantu." Lewo ati: "Uratekereza ko Meloni azabyakira ate?" Mayeri aseka ati: "Niba yaragukunze uri Jazz, azanakwakira uri Lewo. Ikibazo si Meloni, ikibazo ni ba bandi bagusekaga bavuga ko udashoboye no gusunika igitanda." Mu minsi mike yakurikiyeho, Mayeri yateguye inama idasanzwe. Yabwiye abaganga, abaforomo n'abandi bakozi bose ko nyir'ibitaro yari agiye kuza kubasura ku nshuro ya mbere. Inama yagombaga kubera mu cyumba kinini cyari kiri mu igorofa ya nyuma y'inyubako. Abaganga bake bari gusigara bakurikirana abarwayi bari kuba bakeneye ubutabazi bwihuse, hanyuma nabo bagafata iminota mike bakaza kureba uwo muyobozi. Iyo nama yari kumara iminota 45 gusa. Uwo munsi warageze, abakozi bose baza bambaye neza. Abaganga bicara imbere, abaforomo bicara hagati, abandi bakozi bicara inyuma, n'abakora isuku bari bahawe umwanya wihariye. Meloni yari yicaye hagati ya bagenzi be. Yari azi neza ko aje kureba umuntu wubatse ibitaro byabo. Ariko ntiyari azi ko uwo munsi ubuzima bwe bwose bugiye guhinduka. Mayeri yahagurutse imbere y'abakozi bose aravuga ati: "Uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Hari umuntu benshi bamaze imyaka bavuga ariko batigeze babona. Hari n'abatekereza ko ari umusaza uba mu mahanga, wibera mu Burayi." Abantu bose barasekaga. Mayeri arakomeza ati: "Ndashaka kubabwira ko umuntu mugiye kubona atari uwo mwatekerezaga." Abantu bose bahise batuza. Mayeri arongera ati: "Noneho ngiye guhamagara nyiri ibi bitaro." Urugi rw'icyumba rwarakingutse. Mu kanya gato umuntu yinjira agenda yitonze. Mu masegonda ya mbere umwe mu bakozi yaravuze ati: "Ariko se uriya si Jazi?" Undi ati: "Ntibishoboka." Umuforomo umwe yaravuze ati: "Jazi se wa mukirina wirukanwe?" Meloni nawe yahise ahaguruka ku ntebe, amureba neza, amaboko yatangira gutitira. Yari Jazi. Yari yambaye ikote ryiza cyane, nta ngofero yari yambaye. Yagiye guhagarara imbere arabapepera, ariko bamwikiriza bashobewe. Mahire yafashe ijambo aravuga ati: "Mugabanye urusaku. Uyu muntu mureba ntabwo ari Jazi. Izina rye ni Leo Vasere, niwe nyiri ibi bitaro." Mu cyumba bose baguye mu kantu. Ba bakiriya bari baramureze batangiye kurebana. Meloni we amera nk'uri kurota, yifashe ku gatuza, yongera kumureba, mu mutima aribwira ati: "Ibi si ukuri." Leo yafashe mikoro aravuga ati: "Mu mezi ashize nakoze muri ibi bitaro ndi umukozi ukora isuku. Nabikoze ku bushake, nshaka kumenya uko abakozi bakira abarwayi n'uko bafatanya hagati yabo." Yabanyujijemo amaso arakomeza ati: "Hari abantu benshi banyigishije amasomo akomeye. Hari abanyeretse ubugwaneza n'abanyeretse ko umuntu ashobora gusuzugurwa bitewe n'akazi akora." Yarakomeje ati: "Muri ibi bitaro umuntu wese akwiriye kubahwa. Umuganga, umuforomo, umuzamu cyangwa ukora isuku, bose bafite agaciro kangana." Abantu bose bakomye amashyi, ariko Leo arakomeza ati: "Nubwo bimeze bityo, hari imyitwarire idashobora kwihanganirwa." Yahise ahamagara umudogiteri, umuganga umwe, aramubwira ati: "Mu gihe nakoraga hano nakubonye inshuro nyinshi uvugisha n'abarwayi n'abakozi bagenzi bawe. Twarabikurikiranye kandi turabihamya neza." Uwo muganga yahise ahagarara afite ipfunwe. Leo ahita ahamagara n'umwe mu bakozi bakoraga isuku, aramubwira ati: "Nawe wagize uruhare mu gukwirakwiza ibinyoma no gushishikariza abandi guhohotera bagenzi babo, abo mukorana, nanjye ndimo." Abantu bose bahise bacururuka. Leo baravuga ati: "Guhera uyu munsi mwembi ntimukiri abakozi b'ibi bitaro." Meloni we ntiyarakibasha gukurikirana ibyo bavuga. Amaso yari ari kuri Leo gusa, atazi ahari. Yibukaga umusore wamubwiraga ko aba mu nzu iciriritse, uko yamuhumurira igihe bari bamwirukanye mu kazi, n'uko wamusezeranyaga kumushakira akandi kazi, amarira agakomeza kumanuka ku matama. Uwo nguwo wamwirukanye yari murumuna we. Abandi bakiri n'abari bicaranye batangiye kumutinya, bibaza niba koko ari Meloni bari basanzwe bazi cyangwa niba nawe yarabihishemo. Meloni we yari ataramenya niba agomba kwishima cyangwa akababara. Jazz amaze kwimenyekanisha ko ari we Leo Vaseri nyir'ibitaro, ntiyigeze atinda aho hantu. Yarebye Meloni wari wicaye inyuma, aramwegera, amufata ukuboko, aramubwira ati: "Ngwino tugende." Meloni yari akireba abantu bose atazi icyo yavuga, maze Leo amujyana mu modoka yari bategereje hanze. Mayeri nawe yinjiye muri iyo modoka, bahita bagenda. Abakozi basigaye barebana, bamwe batangira kwibuka amagambo babwiye Jazz, uko bamusebeje, uko bamusuzuguye n'uko bamwirukanishije, maze bamwe baravuga bati: "Twari dukwiriye kumenya ko atari umuntu wo gusuzugurwa. Igishimishije ni uko twese atatwirukanye, ariko iyo abishaka twese ari kutwirukana akazana abandi bakozi." Inkuru y'uko umukiriya birukanye niwe nyir'ibitaro ihita ikwirakwira mu bakozi no hanze y'ibitaro. Bageze kwa Mayeri, Meloni akomeza guceceka. Yari ari kureba Leo, akanabona Jazz yari amaze amezi menshi akunda. Mayeri niwe watangiye kumusobanurira byose, amubwira uko Leo yubatse ibitaro, uko yari yarahisemo guhisha umwirondoro we, uko yaje nk'umurwayi mu bitaro akamubona afashe umukecuru, nyuma akiyemeza kuba umukirina kugira ngo amumenye neza. Leo we yaracecetse, areba Meloni gusa. Mayeri arangije kuvuga, Meloni yabuze icyo avuga. Nyuma Leo yaramubwiye ati: "Meloni, ubu umaze kumenya uwo ndiwe, ariko sinshaka ko amafaranga yanjye abe ariyo gufatira ibyemezo. Ndashaka kumenya icyo wowe ushaka gukora mu buzima bwawe. Ubundi se witeguye gukomezanya nanjye?" Meloni yikije umutima, aramuhobera, aramubwira ati: "Narakurebaga nkabona uzagera kure n'ubundi, nyamara aho kure niho nari kukwanga. Wenda iyo unyemera ukambwira ko ufite ibitaro, ukambwira ko ufite inyubako n'amamodoka, nyuma nkazamenya ko uri umukirina, aho sinzi niba nakwihanganira kugumana nawe. Ahubwo ndashaka gutangira ubucuruzi bwanjye bwite, nkabukora niga no muri kaminuza. Sinshaka kwicara ngo nishingikirize ku mitungo yawe. Ndashaka kugira icyo nigezaho ubwanjye, kandi nyuma igihe nikigera tuzabana nk'uko twabyemeje, cyangwa n'ubundi uri kubona utakundana n'umukirina." Leo yaramwenyura, aramubwira ati: "Witera urwenya, nakureka ngakunda nde?" Mayeri nawe yarishimye. Meloni yarongeye ati: "Hari n'ikindi rero, nifuza kwiga ubuganga. Buriya niba wazabyemera, igihe nikigera nazakorera muri ibi bitaro, nkaba umwanditsi w'ibitaro, cyangwa nkagira undi murimo mfitemo ubushobozi nkora." Sinshaka kuba umugore w'umuyobozi gusa, nshaka kuba Meron ufite ibyo yagezeho." Leo yahise amwenyura, aramubwira ati: "Icyo nicyo nashakaga kumva." Maya araseka ati: "Noneho wa mukobwa w'umukirina agiye kuba umunyeshuri wa kaminuza, aba umucuruzi n'umuganga w'ejo hazaza." Bose barabisetse. Meron nawe ubwa mbere kuva bamenyana amwenyura yisanzuye, aseka yisanzuye, maze Leo amufata ukuboko, aramubwira ati: "Ubu ntukiri kumwe na Jazz, uri kumwe na Leo, ariko ikintu kimwe ntikizahinduka: nzakomeza kugukunda nk'uko nakunze Meron wankunze atazi ko ndi Leo." Meron yize ubucuruzi n'ubuganga nk'uko babyemeranyije, Leo nawe akomeza kumushyigikira. Nyuma barabana, bubaka urugo rwabo. Inkuru yabo yazigiye abantu isomo rikomeye: ntukagire uwo usuzugura kubera uko asa cyangwa akazi akora, kuko ushobora kuba utazi uwo uri gusuzugura cyangwa se ukaba utazi icyo azaba ejo hazaza. Kubaha umuntu ntibisaba kumenya umutungo we. Ntadusoreje iyi nkuru. Bye, naho ubutaha.